ale mu bonye insinzi y'ibitego bitatu ku busa imbere ya Espoir bavuga ko ari match yaboroheye oya yari match yari iri compliqué yari match piège navuga ko ari match piège kuri twebwe kuko aya ma equipe so disant ari facile ari giye azaga kura muri mood nibyo nari nasabye abakinyi kugira ngo twiye confiance il fallait yuko 15 minutes z'ambere dushiraho intensité dushiraho rythme nyinshi cyane imipira yo kumande kugira ngo tubone ukuntu dushobora kurangiza ama action vuba vuba dukore na pressing muri zone zabo kugira ngo tureke ipire imipira vuba vuba imana ishimwe kuko byadukundiye muri 15-20 minutes z'ambere tubabonye ibitego bibiri par après il fallait yuko tujera match ni match mutsinzemo bitatu no ushijemo ibindi byinshi harimo amakosa y'abakinnyi amakosa nabwo yabura nabwo wakwirefisha kuri victoire ibitego bitatu kuko ushobora no kureba level ya adversaire ari plus upé avec respect umuntu ashobora guha Espoir ariko ku zindi équipe nkuru par rapport à Espoir hari ibintu byinshi tugomba gukoresha normalement sur positionnement yacu kuri deuxième ballon kuko twabonaga imipira myinshi barekuperaga imipira turi beza iyo dufite umupira ariko iyo tudafite umupira hari utuntu tumwe na tumwe tutameze neza aho ngaho ifite ko tuwakoresha hari abakinnyi bakinnye match yabo ya mbere muri iyi shampiyona Hussein Habimana Axel Iradukunda we ukiri na muto cyane mu myaka amanota yabo ari kuwe n'abakinnyi beza imyitozo twakoze kuwa kane tactiquement nagerageje ama option yose kuko na Samuel ari option gukina ku ruhande ariko twabonye ko Axel ashobora kuduha umusaruro mwiza par rapport ya Samuel ukina muri Axel nayo mpamvu twashyizeho Axel twaganiriye nawe ninjoro muri local mubwira ko ari umukinnyi mwiza ifo yuko atuza kugira ngo akine nk'ibisanzwe za ari consigne gusa za replacement ariko techniquement ni umukinnyi mwiza kandi mu myaka iri imbere azabigaragaza eto nawe ni umukinnyi mwiza ariko arigiye muri ya positionnement y'umu défenseur central akina nk'umu médiateur ashaka gucenga ashaka gufunga umupira ashaka gutanga amapasi mo hagati twari twakosoye utotono kugira ngo twihutishe ballon kuko techniquement ari bon cyangwa se ari fort par rapport y'abandi ba défenseurs twari dufite kocha urebye ukuntu mwakinye igice cya mbere n'igice cya kabiri biratandukanye twavuga ko mu gice cya kabiri mwaje mwamaze kwizera intsinzi oya sukwizera intsinzi ninabwiye ko ifare yuko tujera ama effort yacu na effectife dufite abakinnyi benshi ntabwo bahari ifare yuko tujera mwabonye ko na organisation de jeu yacu twahinduye twatangiye muri 4-3-3 turarangiza muri 3-5-2 ifare yuko tujera iyi match mu buryo bishobora kuduha chance yo kugumana abakinnyi Hervé ça faisait longtemps d'akina abo ngabo mwavuze match zabo za mbere ifare yuko tubaye iminota tukareba uko tubijera kuko ntabwo twaguma muri intensité iri très haut kandi ufite assurance ya victoire ni makocha ni axe ku basere babiri ni chaje je ndetse na rogero ibyo bya ni group cyane cyane nko kuri Hervé n'atatu ni mana Hervé normalement kumushira muri groupe byari byiza kugira ngo yongere kandi agaruke muri mood ya equipe muri mood yo kuba muri locale muri mood yo kuba na bagenzi be ibyo ngiyo yari biyagije kugira ngo nawe yumve ko ashobora mu minsi iri imbere kongera kandi mentalement kugaruka muri groupe kugira ngo akore iriya minota natekereje nyuma nabwo ari ibintu twari twapanze natekereje nyuma ko wasigaye 20 minutes ifare yuko nawe kameme tumu atandeje bitaba kuri bande touche gusa injire no mu kibuga yumve sensation ze nk'umukinyi yongere kandi abyumve kugira ngo bimufashe kuri match ziri imbere umutoza mu minota ya nyuma public abafana bari bari hano bavugisha induru nta kintu kibaye muri iki kibuga wahisumenye kibaye ni mu rugamba rwo guhanganya igikomere bien sûr aho ngaho message urahita yumva directement uta yumva ko APR yanganyije cyangwa se yatsinzwe turabishimira imana turacyari muri course ubu ngubu na manota ane ariko ntabwo tugomba kwirara tugomba gukomeza dukore jusqu'à ce que mathématiquement tubona ko bidashoboka aho ngaho niho tuzashyira amaboko hasi tuzayamanika ariko ubu ngubu tuzakomeza mu rugamba kugira ngo natwe tuye chance yo gutwara igikombe mu gihe kwinjira mu gikombe cy'intwari ni n'umunsi wo kongera guhura nayo mu byumweru bibiri biri imbere ahari akazi karakomeye akazi karakomeye si APR gusa hari polisi ikomeye hari mukura nawe ikomeye ifo yuko dutangira kuri izo ngizo ebyiri kugira ngo biduhe chance kuko gutsindwa izo match ebyiri ukajya kuri APR udafite no kurwanira icyo gikombe nacyo biba bivuze ifo yuko dutegura izo match ebyiri ya mukura na polisi kugira ngo tuye chance yo kongera kandi gukina iriya derby mu buryo bishobora kandi tugarura muri ritmo kocha tubwira gato ku mwataka Bizimana Yannick wamutsinda ibitego bibiri mu mukino umwe n'umwataka kuri wowe uhagaze ute ufata Yannick ni umwataka mwiza ariko arigiye nawe ashaka kwinjira muri mood ya ba CDB ba Fabrice nawe ashaka gukora kuri ballon kenshi gashoboka kandi technique mari limité nibyo nari namusabye ko akora kuri ballon
une fois gakora za remise ariko positionnement ye ikaba muri box cyane cyane kugira ngo izo ballons zize zimusange ko afite rapidité yo kwintercepte izo ballons kugira ngo atsinde kandi ubu ngubu ndumva geze kuri igitego 8 azongera kandi atsinde bishobora no kugira kuri 10 na 11 Je suis un peu plus de temps.